bahaye ikaze mwe mwese mukuri ikiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru. Uyu munsi turi mu murenge wa Ruheru na Busanze, ni mu mudugudu w'ikitegererezo, umudugudu wa Kivugiza uri mu murenge wa Busanze, ndetse n'umudugudu wa Yanza uri mu murenge wa Ruheru. Ni ku nkiko z'u Rwanda n'u Burundi, abasenateri bo mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda basuye abaturage batuye muri iyo midugudu mu rwego rwo kungurana ibitekerezo nabo ngo bamenye uko babayeho, maze babakorera ubuvugizi kuri imwe na bimwe bigomba gukemuka, ariko kandi banumva uko bakiriye gutuzwa muri iyi midugudu y'ikitegererezo ya Yanza na Kivugiza. Iki ni ikiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru, nge ndi Theo Blaise Kigabo. Ikaze kuri mwese muri iki kiganiro. Mu ruzinduko rw'akazi rw'umunsi umwe, Senateri Dr. Havugimana Emmanuel ndetse na Senateri Epifania basuye akarere ka Nyaruguru bagamije gusura abaturage batujwe mu midugudu y'ikitegererezo ngo bamenye neza imibereho yabo muri iyo midugudu, maze bungurane ibitekerezo by'uburyo ubuzima bwabo bwakomeza kugenda neza. Uru ruzinduko rwatangira mu murenge wa Busanze mu mudugudu wa Kivugiza, ni umudugudu watujwemo bavuye mu manegeka n'abandi batagiragaho baba kugira ngo nabo bature heza habere mu Nyarwanda. Bakomereje mu ruzinduko rwabo mu mudugudu wa Yanza uri ku nkiko z'u Rwanda n'u Burundi mu murenge wa Ruheru mu kagari ka Musebeye. Muri ruzinduko bagiye bajyana ibiganiro n'abaturage, maze bababwira ibyumviro byabo nyuma yo gutuzwa muri iyi midugudu bamaze igihe kirenga imyaka ibiri batujwemo. Aba ni abaturage baganiriraga abasenateri bababwira uko babayeho muri iyi minsi. Iyi nzu yo nanjye mfite inzu pe. Ikintu nishimira uyu mudugudu ni mwiza, kandi nkishimira n'aya matara yaje. Aya matara yaje rwose cyabaye nk'ikintu no mu nzozi ntiwari kukirota ngo wumve yuko byashoboka, ariko nyakubahwa yagize gutya. Reba hano ni ku dutuye. Dutuye ku mudugudu uheruka ari uri ku ishyamba, ntitwari tuzi yuko ibi byaba, ahubwo turabyishimira cyane. Amashuri y'abana turayafite hano y'inshuke. Yewe nari mfite ubuzima, nari nanahangayitse kubera nari ngiye mfite n'abana benshi, mfite abana 8. Iyo nagendaga hamwe nabashaga kubajyana abandi nkabasiga, kubera yuko nari ntuye mu mupaka. Rero hari igihe navugaga ati ninza nkasanga byabaye bibi, abana bamwe tuzaba turi kumwe abandi tutari kumwe, ariko ubu ntuye neza nta kibazo, aho ndi nta kibazo mfite, ndanezerewe narishimye. Leta yacu rwose ni nziza, yadutekereje bibona uburyo tubayeho, itugirira neza, idushyira he. Ni ukuri ndishimye, ngiye narananezerewe maze kugera aha ngaha. Nta kibazo mfite, abana bariga biga hano n'ubundi muri aka ngaka dutuye n'ubundi ni hafi. Yewe nari ntuye hariya haruguru ahantu muri Kirundo, bahateye ishyamba, ndaguma ndagenda, ndetse n'i Burundi narahabaye, ntarananira ndagaruka. Ubwo nza kumara imyaka 6 ncumbitse, ndara nabi, nirirwa nabi, nkaryama ahantu habi. Nkize gutya rero mbona abayobozi barahaje barubatse, barambwira ati ngwino ujye mu nzu. Ndaza njya mu nzu, bati ndara neza, ni ukuri nimushaka mugende murebe matara ndyama. Yego pe, uryama kuri matera. Iti intebe nicaraho zitatu, abashyitsiho baje bicara ku iri hariya abandi bakicaraho. Ni ukuri hano mpafitiye ubuzima bwiza pe, abayobozi babifashijemo ngira ubuzima bwiza, ndetse bampa n'amasuka yo guhinga, bampa n'ibikoresho nkoresha ntaragiraga icyo nkoreye. Ubu ndoga ngake, aha kibazo ufite ndarya nkaryama, ngasinzira, nkabyuka, nkagenda. Mu nzu hari dushe, nogeramo sinabura koga, ndafite isoni cyangwa ndafite ibiki. Ukuri rwose mwebwe mu mugeraho, utuwo mukecuru Kabanyana uti yaragushimiye cyane by'intangarugero, ndetse sinabona icyo mwitunga. Uretse kuganira n'abaturage, abasenateri banasuye aho abaturage bagenda bororera, maze bagera ku gikumba kiri mu mudugudu wa Yanza, aho basanze inka zahawe abaturage muri gahunda ya Gira Inka Munyarwanda. Ubu abenshi muri bo bakaba bamaze kwitura, abandi bakaba bategereje izindi bagomba guhabwa kugira ngo bose gahunda ya Gira Inka Munyarwanda ibagereho. Ubuzima nari ndimo mbere butandukanye n'ubwo ndimo ubu ngubu.
mbere nari ndi mu buzima bubi nabaga hari mu manegeka hirya hari munsi yari rya shyamba uze harahankura aranzamura ashyira ku mudugudu w'icyitegererezo nta kintu nari mfite nari umukene ntaho ndigeza ariko ubu ngubu kubera ko yampaye inka ubu hari ahantu maze kwigeza yampaye n'inzu ntari mfite aho kuba ubu mva mu nzu nziza ubu rero abana banywa amata nanjye nkanywa amata ubu nta kibazo aho nyine iyo mbonye nyine nivahiye ibyo gutunga abana ngo ntibagware bwake nabwo ubwo mba numva ifashije iyi igira amaritiro atanu ibyaye gatatu narituye indi nyana yayo irimo hari ubwo basuraga abatuye umudugudu wa Yanza na Kivugiza mu mirenge ya Ruheru na Busanze abasenateri bashimye uburyo abaturage bagira uruhare mu kubungabunga ibikorwa bubakiwe ndetse bashimira abaturage kuba barateye intambwe bagatangira kwiyubakira ubushobozi binyuze mu buhinzi n'ubworozi bakora ibi babitangaje nyuma yo gusura igikumba cyororerwamo inka z'abatuye uyu mudugudu yewe iyi nzu nayibonye nyishaka kandi nyikunze numva cyane nshimiye nyakubahwa perezida wa repubulika wankuye mu kabande anzana hana nk'inzu yo kubamo ndetse yampaye n'inka ya kijyambere yewe rero impamvu banyakubahwa iyi nzu ngomba kuyishyigikira yewe ni birebire nari naragowe nimukiye i Burundi nk'inshuro zitanu ngenda ngaruka nkaburira amahoro hari n'isambu yanjye yahahetse barayinyambura bambwira ngo ndi umunyarwanda n'intahe ndataha ngize amahirwe nyakubahora nyakira ampa inzu yo kubamwo niyo mpamvu ibyo yampaye byose nabishyigikira ndetse nkamusabira n'umugisha n'abanyarwanda twese imana iduhe umugisha kugira ngo umuntu afate ashinge inzu ayuduze biba bimutwaye imbaraga nyinshi ariko gusana biroroshye rero n'uwagize ikibazo ikirahure kikameneka ndumva yakora ibishoboka byose akagishaka akagihiraho ni ukuvuga ngo ubuzima nabaga urugero nk'imvura yagwaga nabaga mfite ikibazo nta nubwo nari gusinzira kuko nabaga ndimo kuvuga ugasanga afashe nk'umutaka nitwikiriye ariko aho nziye aha ngaha ndaryama nkasinzira nkakenera n'amata ntayo ndi bubona ariko ubu ngubu bampaye n'inka ndakama mfite nk'irakamwa litiro zitandatu ubwo rero nkasagura isoko nkabona nayo guha abana ubwo rero ndumva nishimye byarashimishije cyane mbese sinabona uko mbibona cyahindutse ubu ngubu ndi ahantu heza kandi ngo n'uwambaye neza bujya ngagaragara neza ubu ngubu aho nabaga mpangayitse ntamangayiko ngifite yo kuvuga ngo ndararahe ngo ndararambigwa cyangwa ngo amata ni ukuvuga ngo ubu ngubu usigaye mbona n'icyo kurya n'abana n'umuryango wanjye wose aya mazu hano ntabwo yigeze yakahava na rimwe ni unarebye n'amabati ahari nta muturage wenda wabona yaba yasakaye usibye Kagame wenyine yadusakaje ishati izi nzu zifite matera zirimo baduhaye amasafuriya baduha amasahani na matera hari n'icyumba cy'abashyitsi nabyo biba biteguye neza mbese byose birahari nta kintu kidahari hano aya mbere rumva nabaga mu nzu idasakaye nari kuba mu nzu isi byatubereye rero byiza cyane bitubera n'igitangaza kuko ubu ngubu turakanda ku gikuta tugacana amatara hakabona mbere habagaho kwinjira mu nzu ukagenda usekura umutwe ku bikuta ariko ubu ngubu turakanda ku gikuta amatara akaka nta kibazo gihari ubu ngubu harabona ntibujya bwira mbese hano n'amatara ku muhanda nawe urabona ko abahari reka mbashimire imwe mwanya natwe mu kiganiro indakirwa z'akarere ka Nyaruguru cy'uyu munsi uyu munsi twabereye hamwe ibijyanye n'uruzinduko rw'abasenateri basuye akarere ka Nyaruguru bagamije kureba imiturire ndetse baganira n'abaturage batujwe mu midugudu y'icyitegererezo mu rwego rwo kungurana ibitekerezo ngo bamenye uko babayeho ubuzima bwabo bwa buri munsi ikiganiro nk'iki ni ubutaha ukeneye ibisobanuro birambuye ku ikiganiro wasura urubuga rwa interineti rw'akarere ka Nyaruguru ni www.nyaruguru.gov.rw cyangwa ugahamagara ku murongo utishyurwa 41 60 60 n'umurongo w'akarere ka Nyaruguru iki cyari ikiganiro indashyikirwa z'akarere ka Nyaruguru ngende Theo Blaise Kigabo ibihe byiza kuri mwese